Mu by'ukuri mu kuba dutekereza yuko tuzi abakunzi bacu akenshi turibeshya, kuko iyo mumaje kubana akenshi ubona iyindi face cyangwa se ubona iyindi sura, akenshi ntago bihora nk'uko mwabisanze ku nshuro ya mbere. Ibi ngiye kubabwira rero mu by'ukuri ni ibintu bifasha cyane kugira ngo umubano wanyu ugumye utere imbere, ugumye ukure aho kugira ngo usubire inyuma mu rukundo rwanyu. So mu bintu ndaza kwifashisha uyu munsi cyangwa se mu bintu ndaza kuvugaho uyu munsi, ni ibibazo ushaka kwicarana n'umukunzi wawe ukamubaza kugira ngo mwibukiranyize ibihe bya kera cyangwa se mupange ndetse n'ibiri kuza muri future. Nizere yuko hari birafasha, kandi niba bigufashije ntiwibagirwe kumpa thumbs up ndetse usharinge video, commentinge ndetse usubscribinge kuri channel niba utari wabikora. Tudatinze rero, reka tunyarukire kuri iyi ngingo twabateguriye. Hari igihe haca iminsi kabisa, igihe kirekire mubana n'umuntu ariko mu by'ukuri mukibagiza bya bihe bya mbere mwigeze kubonanaho. Ikintu cya mbere rero cyatuma umubano wanyu ugumya kumererwa neza, niyo mwibukiranyije mugira ngo mumenye icyatumye muhura. Mushobora kuba mwicaye ahantu hamwe, ukaza ukamubaza ikibazo cyoroheje, utese ukimbona bwa mbere ni iki wanyibajijeho. Ibyo bituma umukunzi wawe asubiza amaso inyuma akibuka ndetse bya bihe byiza, wa mwanya wanyu wa mbere mugihura, aho mwahuriye, ikintu cyatumye muhura. Ibyo byose bimwibutsa memoire za kera, zigatuma bigarura mu rukundo rwanyu. Ibyo bigatuma adashobora kugenda ahantu kure yawe, ahubwo za memoire akaba arizo zigumya zigaruka akenshi. Ikindi kibazo ushaka kubaza umukunzi wawe, ese niki kikunezeza cyane mu mubano wacu? Ibi bizafasha umukunzi wawe kurushaho kumenya ikintu ukunda cyangwa se ikintu unezererwa, ikintu kikufasha muri relationship yanyu, akarushaho kugikora cyane kugira ngo umubano wanyu ugumye kurushaho. So umubajije ikibazo nk'icyo ngicyo cyoroheje cyane, uti ese ni iki kigushimisha cyangwa se kikunezeza cyane mu mubano wacu? Icyo ni kimwe gikora ku mutima cyane w'umukunzi wawe, kigagumya kimwibutsa yuko impamvu muri kumwe nayo hari orientation, hari vision mufitanye kugira ngo muzagere kure cyane. Wamubaza ikindi kibazo uti se niki cyatumye unkunda? Iki kibazo ni cyiza cyane kukibaza umukunzi, kuko mu gihe akubwira impamvu ki yagukunze, ndakeka ko ashaka kukubwira ibintu byinshi bikuranga, bishobora kuba ari byo byatumye yumva aguhisemo, avuga ati uyu niwe muntu numva nshaka kugira ngo mbane nawe, kubera yuko hari imico myiza nakubonyeho, hari imyifatire myiza nabonye itandukanye n'iy'abandi. Iki ni cyo kintu kimwe nshobora kuba ntekereza mu mutima wanjye cyatumye ngukunda. So arakubwira amabanga menshi cyane ndetse akwibutse ibihe byashize, kuko nibyo dushaka kugira ngo bigaruke cyane mu mubano wanyu, aho kugira ngo mu spending amatime menshi cyane, aho kugira ngo mumare umwanya mwinshi cyane mureba ibintu biri hirya no hino, ahubwo mwibukiranye kugira ngo umubano wanyu ugumye komere cyane mugere kuri byinshi. Ushobora kumubaza ikindi kibazo kigira kiti ese niki ubona umubano wacu utarageraho kandi twifuza ko dushobora kugeraho? Ibi ni byiza cyane kuko bituma muganira mu maplani mushobora kuba mufitanye mwembi, niba ari nko kubaka cyangwa se kugura ikibanza cyangwa iki, bituma nibura mufungura mwembi umutima mukaganira kuri plani mufitanye muri future mutarageraho ariko mwifuza kugira ngo mugereho. So iki ni ikibazo cyiza cyo kubaza umukunzi wawe kugira ngo mumenye aho muri kugana mwembi. Aha kandi nakongeraho, iyo umubajije icyo kibazo wavuga uti ese niki ubona yuko tutari twageraho kandi wifuza ko twageraho, aha naho byaba ari nko kuba hari ikintu muzi neza yuko kitagenda neza kandi mwifuza kugira ngo gikosorwe mu mubano wanyu, niba harimo kutumvikana hagati yanyu ariko ukaba ufite icyo cyifuzo mu mutima wawe, wifuza ko icyo kintu cyahinduka kugira ngo mugumye mugire umubano mwiza hagati yanyu. So umubajije icyo kibazo ni cyiza cyane kandi kirubaka. Wamubaza ikindi kibazo cyiza cyane kivuga kiti ese usubije amaso inyuma nuruhe rwibutso rw'urukundo rwacu rukiri mu mutima wawe? Mu by'ukuri buri muntu wese abazi ikintu cy'urwibutso ushobora kuba ufite mu mutima wawe, ikintu cya mbere mushobora kuba mwarakoze, ikintu mwafatanyije se mukora,
urwo rwibutso ruracyari mu mutima wawe, ubajije umukunzi wawe utese mbwira n'icyo utekereza cy'urwibutso rw'urukundo rwacu mu bihe byashize. Ndatekereza yuko azaguha ibisubizo byiza cyane, ndetse mukibukiranya ibihe byiza mwagiranye kandi muteganya kugira ngo nabyo mukomezanye, kuko niyo ntego ya couple yanyu. Ese ni ikihe kintu kikunyura cyane mu myifatire yanjye? Iki ni ikibazo cyiza cyane ushobora kubaza umukunzi wawe, kuko azakubwira ati hari ibyo ukora bikanyura umutima, kandi koko mu by'ukuri iyo werekanye ikikunyura akenshi icyo kintu ugumye ugikoraho cyane kugira ngo ugumye unezeze umukunzi wawe. So ubajije umukunzi wawe ni iki kikunyura iyo nkigukoreye akaguha iryo banga, ni ikintu cyiza cyane cyo kugira ngo ukoraho cyane kugira ngo icyo kintu kigumye kigaruke cyane mu mubano wanyu, kugira ngo ugumye ukomere aho kugira ngo usenyuke. Akongera tena kwifungura ku mukunzi wawe ukamubaza uti ese niki ufite mu mutima wawe ushobora kuba ufite utigeze umbwira kuva twabana? Mu by'ukuri hari igihe ubana n'umuntu akenshi ukaba ufite ikintu mu mutima ukibitse ariko utari ready wo kugira ngo ukimubwire. Uyu mwanya rero ni uba ari mwiza cyane iyo muri kubazanya utubazo nk'utwo ngutwo, iyo koko umukunzi wawe yifungura mu by'ukuri akakubwira buri kintu cyose. Aho ngaho ndakeka yuko azakubwira impamvu cyangwa se icyateye atakubwira icyo kintu kiri mu mutima we. Akenshi ashobora kukubwira ati you know what, hari ikintu mfite muri njyewe ariko nifuza kugira ngo nkubwire kandi ntigeze nkubwira, kandi nizere yuko nucyumva kano kanya kirakunezeza, ukumva arakubwiye nk'akantu gasekeje cyangwa se akantu koko afite ka secret mu mutima we atigeze akubwira. Yakakubwira ukumva uranezerewe cyane kuko akubwiye ikintu yabitse mu mutima we kenshi kandi kikaba kikugezeho kano kanya. Niki kintu wabona nagukorera mu mubano wacu ntari nigera ngukorera ariko wowe wifuza yuko nagukorera? Mu by'ukuri iyo umukunzi wawe akubaje ikibazo nk'icyo ngicyo, hari ikintu ufite mu mutima uvuga uti this is the time, uyu niwo mwanya koko ngiye kugira ngo nkimubwire. So ako kanya niba akubaje ikibazo nk'icyo ngicyo, tegura cya kintu wari ufite mu mutima kenshi wifuzaga kugira ngo umubwire, ukaba ubonye opportunity yuko ukimubwira, uwo niwo waba ari umwanya mwiza wo kugira ngo umubwire icyo kintu. Kuko hari abantu benshi bakundana mu by'ukuri ugasanga baratinyanye, ariko mu by'ukuri kuri njye waho kugira ngo ushake umuntu utinya ntuzamwifungureho umubwire ikiri ku mutima wawe, byapfuma yuko wamureka. Vomye ugashaka umuntu uzi yuko wisanzuyeho wamubwire ikintu cyose kiri ku mutima wawe. So nubona umukunzi ukubaje ikibazo nk'icyo ngicyo, nuko koko azaba ari uwawe wakaramata. Ikindi wamubaza wagira uti ese niki ubona umubano wacu uruta uw'abandi? Guys, murabizi yuko akenshi ya social media tuba tureba ibintu uko bicika uko bigenda, amafoto barapostinga bari muri za honeymoon, hari ibintu byinshi cyane biba bitandukanye turebera kuri social media, kuko akenshi baba bari proud y'ubuzima barimo babishimye. Nawe ukabaza umukunzi wawe utese niki ubona yuko urukundo rwacu rurusha urw'abandi? Aha sinshatse kuvuga yuko ushaka kwigereranya n'abandi, ahubwo ndashaka kuvuga muri couple yanyu niki mubona koko ushaka kuvuga uti tubarusha kiriya, turakundana cyane se, cyangwa se dukora ibintu biri special bimeze gutya na gutya, turubahana se, duca bugufi, dukunda abandi, tutuma abantu baza mu rugo rwacu, kalite muba mufite mushobora kuba mubona yuko mushobora kuba muruta abandi, ntago mutongana se, ntago murwana, mufite intego mugenderaho nziza cyane ku buryo mwiganiriyeho ituma umubano wanyu unya kubaho mwiza cyane. Ikindi wabaza umukunzi wawe, nta muntu ubaho koko mu by'ukuri adakosa, wamubaza uti ese niki ubona mu mubano wacu nakosora ubona ko kitagenda neza? Mu by'ukuri umukunzi wawe abakuzi neza, abazi ikintu abona ko kitagenda neza. Ni byiza cyane kuko uhita umenya icyo ugomba gukosora ndetse n'icyo ugomba gushyira imbere cyane kugira ngo umubano wanyu ukomere. Iyo ubajije umukunzi wawe utese niki kikunezeza iyo wagize umunsi utari mwiza cyane, urabizi yuko buri munsi duhura n'ibintu bitandukanye, ibintu byinshi cyane bitugoye mu buzima, haba ku kazi, haba mu mirimo itandukanye. Hari igihe wumva koko utabyukanye morale cyangwa se udafite umunsi utagenze neza. Iyo amaje kukubwira icyo kintu rero
ikiriho ni uko ugishyira mu bikorwa cyangwa se ukakimufashamo kugira ngo abone umunezero urugo rwanyu ruhorane umucyo buri munsi. Ese ni ikihe kintu ushima Imana cyane ku bintu dushobora kuba twagezeho cyangwa se twifuza kugira ngo tuzagereho? Ni iki wereka Imana cyane ubishimira? Mu by'ukuri umukunzi wawe ntazabura ibyo agusubiza kubera yuko ndakeka iyo abantu bahuye ari babiri hari ibintu byinshi cyane muhuraho kandi mugomba no gushima Imana cyane kuko akenshi kuba mwabibonye ni umugisha wabyo kuko abenshi ntago baba bafite nk'ibyo ufite. So iyo ubajije umukunzi wawe ni iki wumva ko yashima Imana kuba mubigize icyo kintu, haba gushima Imana yabashima Imana kuba mwageze kuri ibyo bintu cyangwa se mubifite, hari gushima Imana kuba mufite abana, mushima Imana ko mfite umuryango ubakunda hirya no hino, gushima Imana mu bintu byinshi cyane. Iyo umukunzi rero agusubije icyo kibazo akakubwira uko abyumva, ya ni ikintu cyiza cyane gishobora kuba gifasha umubano wanyu kugumya utera imbere cyane. Ikindi kibazo cyiza navuga ahangaha wabaza ndetse ku ntangiriro ya buri kintu cyose, niyo umubajije uti ese wumva gute iyobokamana? Iyobokamana ni ukuvuga imyizerere ye ihagaze gute? So iyo ubajije umukunzi wawe icyo kibazo, akenshi hari igihe tugera mu bintu tukibagirwa Imana, ugasanga yuko ntabwo tukishyira imbere nk'uko byari bimeze mbere. So ni byiza ko mubiganiraho nabyo mukabivuganaho, utese imyizerere yacu ihagaze gute, niki ubona ko twakosora, ni gute twakwegera Imana. So ni byiza cyane nabyo mu bibazo ugomba kubaza umukunzi wawe kugira ngo umubano wanyu ugumye umererwe neza, kuko mu by'ukuri mudashyize Imana imbere muri foyer yanyu akenshi ntabwo bigenda neza. Ni byiza gusenga mu myizerere waba ufite yose cyangwa se uko ubyumva wowe, ariko ntekereza yuko iyo wizeye Imana n'urugo rwanyu bigenda neza nta kabuza. Hari abantu benshi nzi bashobora kuba bafite n'ibibazo mu ngo zabo bitewe n'uko imyizerere akenshi itaba igenda neza muri bo. Akenshi umwe yizera ibi, uwundi akizera ibi, Imana basenga atari imwe, ugasanga bizanye ibibazo cyane. So ntekereza yuko mubitangiriye ku nshuro ya mbere mukimenyana, ukamenya imyizerere ye n'undi imyizerere, birabafasha cyane kugira ngo urugo rwanyu rugumye rugende neza cyane. Ikibazo cya nyuma nshaka kugira ngo ndangirizeho uyu munsi, niyo ubajije umukunzi wawe uti ese akazi cyangwa se family ni ikihe kintu kiza mbere cyane muri wowe? Hari igihe umuntu ajya gukora cyane cyangwa se akita kuri we cyane, ariko mu by'ukuri ugasanga nta kumvikana kuba kuri hagati yanyu mwembi. Iyo mwicaye rero mukaganira, ukabaza umukunzi wawe utese akazi ni kubona ko ari kangombwa cyane kuruta yuko uburyo waguma hamwe n'umuryango cyangwa se kuguma n'umuryango, nibyo wumva biri très important. Iyo ubajije umukunzi wawe ikibazo nk'icyo ngicyo, biramunezeza cyane kuko abona yuko mu by'ukuri ureba kure ndetse ushaka kugira ngo abashe gukosora aho ubona yuko bitagenda neza, kuko hari abantu benshi cyane baspendinga umwanya mu kazi ugasanga ntibabana n'umuryango cyane. Mu by'ukuri umuryango niwo uza mbere kurusha ibindi byose, kuko bitagenze neza mu rugo akenshi n'ako kazi ntabwo kaboneramo amahoro. Ni byiza rero kubana cyane n'umuryango wawe, ugakora amasaha ahagije nayo kugira ngo ubone ukuntu supportinga, ariko ntufate nka masaha yose, amezi yose uba uri mu kazi gusa utabana n'umuryango wawe, kuko niho hazamo bya bibazo usanga abantu batangiye gucana inyuma cyangwa ibindi byose. So ugiye ubona umwanya uhagije wo kubana n'umuryango wawe, nabyo ni ibintu byiza cyane wageraho. Nibyo ngibyo rero nagira ngo mbagezeho uyu munsi, ibibazo ndetse cyangwa se ibitekerezo waganira n'umukunzi wawe kugira ngo murebe yuko umubano wanyu wagumye ugatera imbere, kuko mu by'ukuri hari igihe tubana n'abantu tutabazi nk'uko twe tubitekereza ko tubazi. So ni byiza rero yuko wicarana n'umukunzi wawe mugafata umwanya nta kintu na kimwe kibarogoye, mukaganira mu by'ukuri mushaka kugira ngo murebe yuko umubano wanyu wagera kure cyane. Nibyo ngibyo rero nifuza kugira ngo mbagezeho uyu munsi, nizere yuko hari uwo ifashije mu by'ukuri. Niba ufite ikibazo cyangwa se ufite icyo ushaka kongera kuri iyi video, aho hasi muri comment usige ikitekerezo cyawe. Ikindi ntiwibagirwe gusharinga iyi video ndetse no kuyisangiza
like ndetse u comment bizanshimisha cyane. Nizere yuko hari uwo birafasha kandi Imana ibarinda aho muri hose na utaha.